Ni Mukambarire Donata utuye mu murenge wa Kimihurura ho mu karere ka Gasabo ukomeje gutabaza nyuma y'uko umwana uri mu kigero cy'imyaka 17 y'amavuko aje gukubitwa na bamwe mu bakozi ba kampani ya Guruni itwara ibishingwe mu mujyi wa Kigali bikaza kurangira bimuviremo gupfa nk'uko asobanura uko byagenze kugiraga ngo uyu mwana washobore kuba yahitanwa n'aba bakozi bamukubise. Umwana wanjye yakoraga Kimironko mu bibare, umwana asohoka ajyanye ibishingwe ku modoka ziya zitwara imyanda, ariko asohoka avuga ko bari abantu aserera nabo n'ubundi agiye guserera nabo. Ubwo muri uwo mugoroba koko twahise tumenya ko umwana yapfuye, dukeka rero ko yaba yarahemukiwe na bari abakozi bo kuziriya modoka z'ibishingwe. Bahoraga bapfa imifuka y'ibishingwe banga kuyimuha. Akomeza asaba ko yakagombye guhabwa ubutabera n'inzego zirebwa n'iki kibazo mu maguru mashya, ndetse akagaragaza ko yaje gushengurwa n'uru rupfu rw'uyu mwana ubwo yaje kumusanga afite ibikomere bigiye bitandukanye, yaba ku mutwe ndetse n'amaraso yavaga mu mazuru. Ubugenzacyaha bwakurikiranye iperereza, ntabwo nigeze mbona iperereza ryakurikiye, nta nubwo nigeze mbona ibizamini byafashwe muri otopisi. Na dosiye mperuka ikorwa sinzi irengero ryayo, ntago yigeze igera mu bushinjacyaha. Ubwo twabonaga umubiri w'umwana aho twamusanze ku bitaro bya Kacyiru, twasanze umwana afite igikomere mu musaya yaviriye no mu mutwe, amaraso ari mu mazuru. Icyifuzo nasabaga ko abantu bagize uruhare mu rupfu rw'umwana wanjye bafatwa bagahanwa. Ni mu gihe kuri iki kibazo ku murongo wa telefoni twashatse kuvugana n'umuvugizi w'urwego rw'ubugenzacyaha RIB mu Rwanda ntibyadushobokere, tuhita tuvugana n'umuyobozi w'iyi kampani ya Guruni itwara ibishingwe mu mujyi wa Kigali, avuga yuko abakoze ibi ngibi bakagombye kuba bakurikiranwa ku giti cyabo. Yo nitwa Mitario Jeune, ndi CEO wa Guruni. Kuba twatumye gukubita abantu ntawe twatuma gukora ibi, twatuma gukora akazi kari mu masezerano dufitanye n'abakiriya duha serivisi. Uwakora icyaha rero yagikurikiranwaho mu buryo bwemewe n'amategeko rwose, hanyuma w'ibyaha bihamye akaba yakurikiranwa. Kugeza kuri ubu ngubu uyu mubyeyi akaba atari yahabwa ubutabera ngo maze abahitanye uyu mwana bashobore kuba bashyikirizwa ubutabera, dore ko bakibereye mu kazi kabo muri kampani ya Guruni itwara ibishingwe. Ukaba wakibaza icyaba kibyishe inyuma bikakuyobera. Remi Ngabonziza, BTN TV mu mujyi wa Kigali. Ni ikibazo kigaragara muri tumwe mu turere tugize intara y'Iburasirazuba, aho bamwe mu bahatuye bavuga ko batungurwa no kubona imisozi igurumana, ariko nanone bakavuga ko bakora ibi usanga biganjemo aborozi baba bagamije ko mu gihe batwitse iyi misozi, mu gihe imvura iguye hamera ubwatsi bwiza bagaburira amatungo yabo. Ariko ku ruhande rw'abaturage ibi bakavuga ko ari impungenge kuri bo. Bareba hirya no hino ukabona imisozi yose yarashize barayitwitse, ariko twe dufite impungenge nyinshi cyane bitewe n'uko hari byinshi bigenda byangirika. Nk'iyo baje bagatwika nk'iyo misozi harimo bakeneye ngo ubwo bwatsi bw'amatungo, bigaragara ko hari byinshi bigenderamo amashyamba barimo, ntibatinya n'inturusi bateye ziteye, ugasanga nazo ni impungenge. Amashyamba nk'ayo ngayo yagira nk'umumaro runaka nayakomeza kugenda abigenderamo, ugasanga n'igihombo ku baturage, ndetse ntibatinya no kubikwa hafi y'ingo, imihanda gutyo n'ibikorwa remezo runaka ugasanga nabyo birabigenderamo. Usanga imbogamizi nk'izo nyine tugenda tugongana nazo umunsi ku munsi. Birabangamye cyane kuko nyine tujya dukunda gucana tugasanga amashyamba ari kwaka kubera ikibazo cy'impeshyi. Abaturage bakunze gutwika amashyamba ni ugushaka ubwatsi wenda bw'amatungo, kandi ari no kwangiza ibidukikije muri rusange. Bakunze no gutwika ahantu hegereye amago hafi aho ngaho rwose, n'ibindi bikorwa remezo biri kubera hafi aho ngaho y'ayo mashyamba. Tukaba dufite impungenge yuko nyine ibyo bikorwa remezo bindi biri gukorwa byakangirika, ndetse n'ayo mago yacu akaba yakangirika. Bakomeza gusaba ko abagaragara muri ibi bikorwa bakurikiranwa, ndetse byaba ngombwa bagahanwa kuko ngo baba bangiza ibidukikije. Turasaba ko badukorera ubuvugizi bagakurikirana abantu bakora ibyo bintu. Turasaba ko habaho nk'ubuvugizi, hakaba ubukangurambaga abantu bakora ibyo ngibyo bakurikiranwa, ndetse byaba na ngombwa bagafatirwa nk'ibihano, kuko ntabwo bashaka igisubizo mu kwangiza ibindi bikorwa. Byadufasha abamudukorera ubuvugizi ndetse na leta ikaba yabijyamo abo bantu bagakurikiranwa kandi bakaba bana hano. CG Emmanuel Gasana, umuyobozi w'intara y'Iburasirazuba, nawe yemeza ko iki kibazo kihagaragara, gusa ngo inzego zitandukanye zamaze kugihagurukira. Nibyo koko, muri iki gihe cy'izuba habaho ibintu byinshi, haba n'urugomo, haba gushaka inkwi, haba gucika abantu. Ibi byose turabizi kandi tumaze iminsi turi mu bukangurambaga, dutanga amatangazo, amaronda bikora kurikirana. Rwose ni ikibazo kirudukomereye, ariko ni ikibazo gishoboka kugira ngo tugikemure, ariko inzego zifatanyije ku mudugudu, ku tugari
cyakora akazi kawe neza ubwo rero ubutumwa natanga no gukomeza bwa bukangurambaga no gukumira no kurwanya ibishoboka kugira ngo ugukore uko dushobora kose kugira ngo abantu bari cyakomeza gutwikama kandi ibice byinshi byatunganye hari ibice bimwe na bimwe bikeya twagiye tubona ibibazo birimo ariko nabyo turi mu ngamba Abagaragara muri ibi bikorwa bibutswa ko binyuranyije n'itegeko rya Minema kuko ari ukwangiza ibidukikije bityo bakabwirwa kuzabifatirwamo agomba kubihanirwa Umuyange Jean Baptiste BTN TV mu ntara y'Iburasirazuba Uyu muturage yitwa Nyirangendo Cecile atuye mu mudugudu wa Rubungo akagari Kanzove mu murenge wa Kanyinya avuga ko yaje guhohoterwa n'umuturanyi we witwa Karegeya Wilson uri muri komite y'uyu mudugudu wa Rubungo wakaza kumurandurira borune y'ahantu yari yaraguzi bikarangira ngo azubatsemo nk'uko agaragaza ikibazo afite hanyuma aje kugura hano ibinzu yari terebro ni harahepfo na hano harugura no hirya ndagenda nkora mitasiyo bisanzwe nyuma nyine naje guturana n'umuturanyi wanjye hano aza gukuramo buroni zanjye ziranduye dusanga yaziranduye yubatse ibi bikoni abisunika bizana inyo abisunika abyubaka bizana mu kwanjye mbibwira inzego z'ubuyobozi zibahagira zimaze kuhagera na nyiri ubutaka wadutuje nawe ariwe mukamusomera bibiliya na bwaturutseho ariwe watuje yunanjye araza kuko avuga ko umugabo yandengereye undi soni yandengereye ubuyobozi bubasha kutwumvikanisha uratumira uti aho kugira ngo usenyere umuntu wamaze kubaka mwumvikane mbasha kumvikana nawe maze kumvikana nawe ndamwasi nagusenye w'umuturanyi wanjye n'ibyo bikurura inzango ubwo ubatse ukaba wohereje hano hantu hirya hacaga amazi ahita yohereza hano wanjye akomeza avuga ko kandi kubera ko ngo uyu mugabo witwa Karegeya ari umuyobozi ngo nahantu nahamwe atigeze ageze ikibazo cye ngo gusa bakamwirengagize nyuma icyo nabonaga cyo kuko uyu Karegeya Wilson aba muri komite nyobozi y'umudugudu mu nzego z'ibanze ubonaga ko babirindo kandi impamvu mvuga ndaguha n'ikimenyetso kivuga ko bari babiri inyuma inaha kubaka ntibyemewe bubabonaga ko ari no kubaka nta n'icyangombwa agira ukabona ko biri mu buyobozi aribo bari kumwemerera ibyo bintu njyewe nahise njya kureba mudugudu ndamubwira ngo ino rebe dore none wa mugabo ibyo mwemeje yabinyuzeho nanone yongeye asize ari kubaka mu kwanjye mudugudu icyo yanshuje yarambwiye ngo sinza bararugura iwanyu batahanemera ndamubwira n'inyandikira none njye ku kagari nje kuvuga ikibazo cyanjye na nyandiko bampaye ubuyobozi bw'akagari bwamubwiye ko ibi ngibi Karegeya ari kubaka mu butaka bw'abandi ngo bazaza bakabisenya gusa ngo kugeza n'izi saha ngo akaba yarasakaye nyamara n'ubwo buyobozi ngo ntibwigeze buhagera kubaka twe tuzaza tubisenye dupfa kuba twamuhagaritse ntabwo byigeze bisenywa nta nubwo bigeze banahagera kugeza na n'izi saha ndacyasiragira mu buyobozi ariko umuturage wese wantangiye amakuru icyo gihe avuga uko byari bimeze nawe yarahohotewe bakajya bahohoterwa bagatotezwa uyu muturage avuga ko yagiye kurega uyu Wilson mu rukiko rwa Nyarugenge ariko bikarangira n'ubundi bamugaruye ku murenge nyamara ngo yari yarahavuye unibagire nabo icyo bamufasha kuri ubu ngubu akaba akomeje gusiragizwa n'ubuyobozi bw'umurenge rwa Nyarugenge kwavuze ngo ntago rwinjiye mu muzi w'ubwo w'ikibazo nyirizina ngo urubanze ngo none ngo ntago babugiye mu muzi ngo basirwe bakareba ngo barabona ngo ikibazo cyanjye cyaza kimugwa ngo ntakijyana ku murenge kandi urumva ku murenge byanyuzeyo BTN TV yagerageje kuvugisha uyu Karegeya Wilson bivugwa ko ariwe watwaye ubutaka bw'uyu mudamu gusa telefone ye nitwayisanga ku murongo ari nako byagenze ubwo twageragezaga kuvugisha umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Kanyinya nabwo ntibyadukundira gusa abaturanyi b'uyu mubyeyi bavuga ko akomeje gusiragizwa bitewe n'uko ngo uyu mugabo ari kwitwaza ko ari umuyobozi ikindi kandi ngo ugerageje kumuvugira wese ngo baramutoteza ari nayo mpamvu badusabye ko tubakoresha ikiganiro amasura yabo atagaragara bano kwarengereye aho baga hano yubatse abaga inzira izamuka abone bagamuhariye yarayirambiye
ariko haruguru iracyaha nyurebye nyirizina nakarengane bakomeye cyane kuvuga ngo ni umuyobozi akora n'abayobozi barasanga kimwe cyose kwa muvyeye yahuye nakarengane gakomeye cyane ubundi hano habagamo inzira tugacyamo tukazamuka yewe wa mudamu yewe twega cyo twasaba niko mwamurenganira mu gihe uyu Karegeya Wilson ndetse ari umunyamabanga nshingo bikorwa wa Kanyinya nibagira icyo batangariza itangazamakuru iyi nkuru tukaba tuzayigarukwa mu makuru yacu ata ngende Jeremy Iradukunda iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali.